Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si ijambo ry'Imana rero ni byiza Imana iba yateguriye kugira ngo turyumve ijambo ry'Imana turarikeneye ni ibyo kurya ijambo ry'Imana niryo ridutera imbaraga muri uru rugendo rw'agakiza urugendo rw'abana b'Imana dutungwa n'ijambo ry'Imana ni mu bidutunga tugatunga no gusenga kenshi kudasiba nkuko ijambo ry'Imana nyine ritubwira kandi tukarangwa no kwizera ibyo ni inkomezi nyine zitukomeza muri uru rugendo Imana ishimwe rero ko iduhaye umwanya nk'uyu wo kuganira ku ijambo ryayo tujye tubikunda kuko bituma Imana nayo idukunda mbere yo gusoma ijambo ry'Imana Imana yampaye reka dusenge ubundi twumve icyo Imana itubwira iminota itari myinshi reka dusenge Mana turagushimye ku mwanya mwiza utugejejemo uyu mwanya dukunda umwanya w'ijambo ryawe turawubaha cyane kuko ijambo ryawe rirakomeye iri jambo rirakomeye kandi rimwe ibyo kurya aribyo ritumurikira twebwe abana b'Imana abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu iri jambo turarikeneye ndetse kenshi kugira ngo ridufashe twongeremo imbaraga mu by'urugendo urakoze rero kuko tugiye kwisangiza na bene data twese duhe umugisha abari mu rusengero abazakurikira ijambo nyuma kuri YouTube abo nabo umwami bazahabwa umugisha urakoze rero duciye bugufi icyubahiro cyose tugihaye wowe Mana byose tubisabye mu izina rya Yesu amen ijambo ry'Imana tuzi mu byakozwe n'intumwa igice ni icya 13 reka duhere ku murongo wa 44 tugeze ku murongo wa 52 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo aranditse ngo abayuda banga agakiza Pawulo ahindukirira abanyamahanga ku isabato ikurikiraho abo umudugudu hafi ya bose bateranira kumva ijambo ry'Imana ariko abayuda babonye abantu ko ari benshi bagira ishyari ryinshi bagisha impaka ibyo Pawulo avuga bamutuka Pawulo na Barinaba bavuga bashize amanga bati byari bikwiriye ko muba ari mwe ubanza kubwirwa ijambo ry'Imana ariko none ubwo muryanze kandi ntimwirebe ko mukwiriye ubugingo buhoraho ngaho duhindukiriye abanyamahanga kuko uko ariko uko umwami yadutegetse ati ngushyiriyeho kuba umucyo w'abanyamahanga ngo ujyane agakiza kuhinda kugeza ku mpera y'isi abanyamahanga babyumvise batyo barishima bahimbaza ijambo ry'Imana abari batoranijwe ubugingo buhoraho bwose barizera ijambo ry'umwami Yesu rikwira muri icyo gihugu cyose ariko abayuda boshya abagore b'icyubahiro bubaha Imana n'abakuru uwo mudugudu bagira ngo barenganye Pawulo na Barinaba babirukane igihugu cyabo nabo babakunkumurira umukungugu wo mu birenge byabo bagera muri Ikoniyo abigishwa buzura umunezero n'umwuka wera amen iri ni ijambo ry'Imana mu by'ukuri itorero ry'Imana rimaze gutangira abigishwa ba Yesu batangira umurimo ntabwo byari byoroshye kuko bari bahanganye n'abayuda abanyedini abakuru b'idini b'icyo gihe bari bahanganye n'abigishwa n'intumwa za Yesu Kristo kubera ko ibintu byari byahindutse isura iby'imihango y'idini
byari byarabaye akamenyero mu byukuri byari bihuye n'ikibazo kuko hari haje ubutumwa bwiza noneho ubutumwa bwiza bugatura abantu ubutumwa bwiza bubohora ubutumwa bwiza bukiza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bubwira abantu kuva mu byaha bagakurikira inzira nziza y'agakiza bakarangwa n'urukundo no koroherana hari ibintu byabihinduye isura rero abanyamadini ntabwo babyishimiye hari abantu batajya bemera impinduka hari abantu batajya bemera ko ibintu byahinduka bikaba bishya hari abantu bumva ko baguma mu bishaje babigize kamenyero babigize imihango kandi bidafite icyo bigeraho bakumva baguma muri ibyo hari abantu badakunda impinduka hari abantu badakunda guhinduka Imana idufashe rero hari haje ubutumwa bwiza uhindura uhindura abantu abantu bakava mu byo barimo abantu bakava mu byo bakozemo abantu bakava mu mihango y'idini bagahindura bagahindura ubuzima bakabohoka Yesu rero yaje ubutumwa buhora abantu bubakuraho imitwaro yari bemereye kubera ko abanyamadini bikorezaga abantu imitwaro bo ubwabo batabasha gukozaho n'urutoki ibintu by'amategeko bakabiremereza iby'imihango y'idini bakabiremereza abantu bagahora muri ubwo bubata abantu bagahora muri ubwo gusikamirwa nta kwinyagambura Yesu rero azana ubutumwa bwiza bw'amahoro ubohora abantu abantu bakabohoka abantu bakabatuka abantu bakagira umudendezo abanyamadini rero ntibabikozwaga noneho rero intumwa zivuze ubutumwa bwiza bw'amahoro bubohora abantu bugira abantu fri abantu bakabohoka abantu bakavuga abantu bakatura abantu bakihana abantu bagahindukira abantu bakagira amahoro bazana ubwo butumwa butumwa kandi bukiza bukiza indwara bukiza ibirema ibiragi impumyi zigahumuka ubutumwa bwiza abanyamadini ntibabyishimira ngo bagire ishyari Imana ijana ishyari mu gihe cya none Imana yamuntumye kubwira abantu ko ishyara ribi ribi niyo mpamvu mbivuga kenshi ni ubutumwa nyine burya Imana ishaka kuvuga ikintu nyine ukivuga uko ubihawe muri iyi minsi yo kubwira abantu ko ishyara ribi ishyari ni ribi ishyari ririca kugira ishyari ni ikintu kibi cyane biravuna ugasanga umuntu yabuze amahoro ubuzima bwe bwose kubera ko ari umunyeshyari ni bibi rero guhora ureba ku bantu guhora ureba ku iterambere ry'abantu ukumva ntubishaka guhora wanze abantu kubera ko ngo bameze neza guhora wumva abantu bose udashaka no kubumva guhora wanze abantu ni bibi cyane uravunika ishyari ni ribi ni abanyamadini nabo babonye rero intumwa zitangiye kuvuga ubutumwa bwiza zishize amanga zari zambaye imbaraga z'umwuka wera babagirira ishyari abonye abantu batangiye kwakira agakiza abantu batangiye kwihana abantu batangiye guhaguka no kuvuga ibyari bibabangamiye no kuvuga ibyari bibatsikamiye no kuvuga ibyabuzaga amahoro batangiye kwatura no kwihana abanyamadini batireka da babagize ishyari bagira ishyari rwose rikomeye cyane ngo bafata Pawulo na Barinaba barabatuka cyane babagisha impaka barabatuka cyane bababwira ko ibyo bakora atari ibyo bavuga atari byo ibyo bihaye ni ibiki ibyo mwadukanye ni ibiki ibyo mwihangishijeho ni ibiki na barabagisha impaka ngo banabatuka cyane abandi barabwira ati oke nimwe mwari bakwiye kubanza kumva ubutumwa bwiza none ubwo mubwanze rero it's oke hari abakugenewe Imana ishimwe turagenda mu banyamahanga Pawulo ababwira ashize amanga bwira abayuda ashize amanga ubwo mwanze ubutumwa bwiza mukanga kwemera ukuri hari abandi Yesu akeneye hari abandi Yesu ashaka nuko abwira ashize amanga ngo Pawulo na Barinaba bavuga bashize amanga bati byari bikwiriye ko muba rimwe ubanza kubwira mu ijambo ry'Imana ariko none ubwo mubyanze kandi ntimwirebe ko mukwiriye ubugingo buhoraho ngaho duhindukiriye abanyamahanga kuko uko ari ko umwami yadutegetse ati ngushyiriyeho kuba umucyo w'amahanga
ngujyana akakiza kurinda kugeza ku mperuka y'isi. Ubutumwa bwiza bugomba kuvugwa hose na mupaka. Ubutumwa bwiza bwagenewe buri wese kugeza ku mperuka y'isi, kugeza ku mpera y'isi. Imana idufashe cyane. Ngo abanyamahanga babyumvise batyo barishima, bahimbaza ijambo ry'Imana, abari batoranijwe ubugingo bukoraho bose barizera. Amen. Abanyamahanga babyungukiramo bari bazi ko hari ubwoko bw'Imana bwatoranijwe, Abayisiraheli bayobowe n'Imana, bafite ubuyobozi bwabo. Abanyamahanga nta ruhare bari bafite ku byasezeranijwe, ariko Yesu Kristo aje yehereza amahanga yose. Yesu warakoze, yehereza amahanga yose. Pawulo nibyo ari kubabwira, Abayuda, niba mwanze ubutumwa bwiza ari mwe mwakagombye kubwakira mbere, turagiye mu banyamahanga kuko umwami niko yadutegetse, tubwirize ubutumwa bwiza kugera ku mpera y'isi. Abanyamahanga ngo babyumvise nabo barishima, bahimbaza ijambo ry'Imana, bumva nabo baranezerewe, bumva bagize umugisha nawe wo kwinjira mu byasezeranijwe. Biba byiza iyo abanyamahanga nabo binjiye, biba byiza iyo umunyabyaha yihannye nawe akinjira mu bugingo buhoraho. Biba byiza, binezeza Imana. Ni umugisha twagize wo kwakira ubutumwa bwiza, ni umugisha twagize wo kwakira agakiza, ni umugisha ukomeye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, nawe ukajya mu mubare w'abaragwa ubugingo buhoraho. Ni umugisha ukomeye, bene Data. Imana idusobanurire ngo ijambo ry'umwami Yesu Kristo rikwira muri icyo gihugu cyose, icyadu ijambo ry'Imana rigakwira hose rikavugwa. Ngo ariko Abayuda boshya abagore b'icyubahiro bubaha Imana n'abakuru b'uwo mudugudu kugira ngo bagira ngo barenganye Pawulo na Barinaba babirukane mu gihugu cyabo. Uranyumvira? Abayuda bo bakomeje gahunda yabo yo kubangamira ubutumwa bwiza, gahunda yawe yo kurwanya abakozi b'Imana, gahunda yawe yo kwiba ibinyoma no gushaka aho bakoresha ngo babangamire ubutumwa bwiza. Imana idutabare. Toranya abagore b'icyubahiro kandi ngo bubahe Imana, baraboshya. Nyumve nawe, baraboshya. Kugira ngo barenganye Pawulo na Barinaba babirukane mu gihugu cyabo. Uranyumvira? Bagira ngo batege imitego abakozi b'Imana ngo babirukane bavaho ngaho. Umwuka ni uriho wo kubangamira ubutumwa bwiza, kubangamira abakozi b'Imana, kubagabaho ibitero bitandukanye. Kandi dutabare ngo abagore b'icyubahiro bagaragara rwose ko ari abagore babo bakomeye, baba baraboheje ngo bitambike, babangamire umurimo w'Imana. Ikibazo gikomeye cyane. Nuko Pawulo na Barinaba nyine ngo nabo babibonye nyine ko abantu badashaka ubutumwa bwiza, abantu bari kubananiza, bari kubavuga ibitari byo, babibonye nabo ngo bakumurira umukungugu wo mu birenge byabo, bagera mu Ikoniyo, abigishwa buzuye umunezero n'umwuka wera. Uburyo Imana yagiye avuga ngo aho muzajyana ubutumwa bwiza, bakabakira neza nk'abakozi b'Imana, bakabaha agaciro, muzababwiriza ubutumwa bwiza, hari muzabasabe umugisha, impano zanyu zizakore, muzakiza abarwayi, muzahagurutsa ibirema. Ariko aho muzagera bakanga kubakira, bakanga kubumva, aho ngaho muzakunkumure n'umukungugu wo mu birenge byanyu, mubasigire mugende aho bashaka ubutumwa bwiza. Mugomba kureka kuvuga ubutumwa ngo nuko babaciye intege, ntabwo mugomba kureka kuvuga ubutumwa ngo nuko bitambitse, ntabwo mugomba kureka kuvuga ubutumwa bwiza nuko babanze. Oya, mukomeze. Ubutumwa bwiza burakenewe, hari ababukeneye, hari abakeneye kubwumva. Imana idusobanurire. Ntuzareke
w'Imana ntuzaje kuvuga ubutumwa bwiza ngo uko abantu batabishaka uko abantu badashaka kukumva hari ababishaka hari abakumva hari aho Imana yateguye hari abafite inzara n'inyota yo kuvuga ubutumwa bwiza rero nta mpamvu yo gucika intege kuko ubucane bw'igoro urahari ibice intege y'abakozi b'Imana birahari ibibanga mu butumwa bwiza birahari ibyatuma abantu batavuga ubutumwa birahari rwose si uko bidahari ariko nta na kimwe cyabuze umuhamagaro Imana ishimwe niba warahamagawe n'Imana ugahamagarwa umuhamagaro wera wo kugira ngo wamamaze ubutumwa bwiza ntihazagire ikigucika intege mwene data naho bamwe batakumva abandi bazumva Imana ishimwe bidukomeza birahari bitwongeramo imbaraga birahari turi kumwe n'Imana turi kumwe na Yesu yaravuze ngo mugende mwamamaze ubutumwa bwiza kugera ku mpera y'isi ngo dore kandi ndi kumwe namwe iminsi yose icyo nicyo kitwongeramo imbaraga nuko turi kumwe na Yesu iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi Imana ishimwe rero ubutumwa bwiza bugomba kuvugwa uko byamera kose tugomba kubwira abantu bakareka ibibi abantu bakava mu byaha abantu bagakora imirimo myiza yo gukiranuka kuko niyo twaremewe bene data rero Imana ibaha umugisha ubwo gutega amatwi ijambo ry'Imana no kurikunda kubera ko ijambo ry'Imana tugomba guhana inzara n'inyota byaryo reka dusenge Imana turagushimira kubwo ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye twebwe tugomba kuvugira mu gihe cyose kubera ko urucantegerwa n'urwabura ariko mwami ubutumwa bwiza uracyavuga kandi burakenewe utwambike imbaraga rero zo gukora uyu murimo kandi uhe n'abantu gukunda ijambo ry'Imana no kurutega amatwi cyane cyane no gukora icyo risaba urakoze rero Mana ngaho ijambo ryawe urekereshe imirimo n'ibitangaza kandi kibaye gikomeze kubicawe byose tubisabye mu